ko bikagirira inyungu umupayoneya udakeneye gusigara nawe agakubita akarya kuri uwo musogongero wa open network ya Pi. Bibaye byiza byaba kuri twese, ariko kuko bitakunze nibura benshi bibonemo, na cyane cyane babandi bigaragara yuko bujuje ibisabwa ariko bagifite twabirantega bakiri muri iyo tentative, kubisuzuma biracyagoranye, baracyitaye ku bindi n'ibindi. Izo nyungu ebyiri z'ingenzi nizo zatumye open network yigizwayo. Ibyo bikaba bigaragaza umutima navuga ngo muzima wa open network idashaka kugira uwiheza mu kugera kuri iyo ntego, ariko benshi bakaba bakomeje kwiheza mu gihe badatunganya ibisabwa. Twe kugira uwo tubishinje impamvu twabonye ko zitandukanye, ahubwo wibona ku mpamvu imwe muri izo arayikosora ati itamuturukaho ni ukwihangana, ukuruta gukubita yicaye. Tuza bakukubite bicaye abari kubyita wenda, ariko hari icyo barimo gutunganya kandi kizima. Ibyo rero nibirangira hazabaho ikintu bita mass migration, hazabaho mass KYC. Mass KYC ni kwa kundi baturundanyije ukajya kubona ukabona badukubise liveness twese, ko liveness burigire mu gice cya KYC, icyo bita mass KYC. Noneho bikaba byatuma habaho na mass migration. Ntibizabatungure benshi bakubiswe liveness nyinshi igihe cyegereje. Nimubona ibyo bibaye ukajya kumva ngo nakana kabamuhaye KYC, ngo nanjye bayimaye. Rero hano bizatungurana, muzajya kumva mwumva amajwi menshi ya liveness nyinshi cyangwa se migration nyinshi. Tujya kumva twumva ngo migration arigeze cicikana ukagira ngo ni imirya y'inanga iri mu gucuranga. Noneho rero icyo bivuze ni iki? Hari ibintu bitatu bagaragaje muri iryo tangazo, tuganangira ngo wenda no ku musozo nunyemerera. Hari ibintu bitatu bagaragaje by'impamvu yo kwigizayo iki kintu. Bagaragaje yuko kuba bigijeyo iki gihe cy'imbabazi cyo kuri 28 kugeza kuri 28 z'ukwa kabiri 2025 bidashobora guhungabanya, bidashobora kugira icyo bihindura kuri open network. Nubwo babyigijeyo bavuze ko ntibyabuza open network kuba isaha iyo ari yo yose. Icyo ngicyo abantu banze bagishyireho impungenge. Icyo gihe cy'imbabazi kibereyeho iki rero? Mbere na mbere baravuga yuko kukigizayo bigambiriye gufasha systeme gukomeza kwagurwa ngo yakire benshi bashoboka cyangwa ikore byinshi bishoboka mu myiteguro, ku nyungu z'imyiteguro ya open network. Ahubwo ni mu ncamake. Ikindi bagaragaje ni ukugira ngo ya ntego yabo ya inclusivity, kugira benshi bagera kuri iyo ntego nabo ya migration, be kuzacikanwa nk'uko twabyifuje, yaba ari mu nyandiko twandikira kwa team n'ibindi. Ibi rero byo gutunganya systeme ndetse no kugira ngo benshi badahusha cyangwa se bagere kuri iyo ntego nabo ubwabo. Iki ni ikintu cy'ingenzi cyane kuri Pi network. Iyo nyubako yiza kuba umuntu nta kabuza ari kugusaba kuyisiga amarangi ya Beta Paints, kuko ari yongerera agaciro nayo ikaguhesha ishema mu bandi. Ngaho rero yibere mu cyimbo, umurimbo wayo ubushinge Beta Paints, uruganda nyarwanda dukesha amarangi yuje ubuziranenge aryoshye aho dutuye naho dukorera. Hari ay'amazi n'ay'amavuta nka Silk Vinyl, Weatherguard, Fast Dry, Epoxy, Wallmaster n'andi adakangwa n'imihindagurikire y'ikirere. Dufite nasigwa ku byuma no ku modoka. Niba hari n'ubundi bwoko bw'irangi wabengutswa ahandi, duhe komande. Ikoranabuhanga ryacu ritunganya mu kanya nk'ako guhumbya. Mu Rwanda kandi twihariye gukora amasitike nziza z'ibyuma n'iz'ibirahuri. Produit za Beta Paints murazisanga mu gihugu hose, naho kurangura ni Remera ya ruguru ya gare ku Muhima hateganye na Hotel Kapi, mu Gakiriro ka Gisozi hafi y'Umukindo House. Hari kandi ni Rubavu hafi y'urusengero rw'Abadive, i Musanze ni Rusizi. Ariko n'uwaba ari ahandi mu gihugu hose ashaka kurangura produit za Beta Paints tuzimugezaho kandi tukamutwaza ku buntu. Ku bindi bisobanuro iyambaza telefone n'urubuga rwacu ubona kuri screen yawe. Beta Paints, best quality, best price, good services.
bitandukanye no kongera gukoresha ameza y'akaraha anyuze mu bikorwa byawe. Waba ufite hoteli, waba ufite moteri, barandi restaurant ndetse n'ibindi bikorwa bigiye bitandukanye, ameza nk'aya ngaya wajya guherera ukibaza ati sagezwa mu gihugu cy'u Rwanda gute? Imitako yongera ubwiza bw'inzu yawe. Iyi shuro ntabwo bikiri inzozi zawe, ku meza nk'aya ngaya yongeye kugaragara mu gihugu cy'u Rwanda. Beauty and Wood Limited, igisubizo cy'abanyafrika guturuka mu Rwanda. Abazaniye ya meza mwajyaga mutekereza ko bidashoboka. Abantu bakabategura neza yuje ubwiza bw'ibyiza bikomoka ku bidukikije. Bakanya amabuye meza ateye amabengeza, biti biryoheye amaso, indabyo nziza ibishaka bazubaka mu meza yawe ukajya uziramwo imbere. Waba uri kubaka hoteli n'ibijyanye nayo, apartment, waba uri kwiyubakira inzu yo kwiberamo, ibijyanye n'ameza barakudesigningira bigahura neza n'inyubako yawe. Wabahamagara kuri nimero zikurikira 0788 54 97 05 cyangwa se ukabasanga aho bakorera Nyarugenge mu mujyi hafi na ropo n'ipost umanutse gato werekeza Nyabugogo. Hejuru y'umuhanda niho uhita icyapa cyanditseho Beauty and Wood Limited. Beauty and Wood Limited, igisubizo ku banyafurika. Bakunzi b'Ihumure TV, mwaramutse, gitondo cyiza. Kandi bani bamugishe mwese badukurikiye aho muherereye, iby'agaciro kongera kubana namwe. Nge Ndikuzo Emmy, hanyuma ndi kumwe n'umusaza Tito. Ntekereza ko muri ibi bihe turimo turakorana, rimwe na rimwe kenshi tugaruka ku nkuru z'ubukungu, tukana n'inkuru z'ibivugwa, ko n'ubundi mu kanya turi buze kureba inkuru z'ibivugwa. Ariko nonaha turashaka ko twinjira muri ka gace ko kumenya ubukungu, cyangwa se kubakora ubukungu mudukurikira, cyangwa abashaka ubukungu. Ntekereza ko twabivuzeho na n'uyu munsi tuzareka kubivuga. Uko byagenda kose, ntabwo kwishimira ko dutinda mu nkuru cyane z'iyobokamana. Twaba tugiye kubaka ubwami bwa Kristo, ariko ubwami bugomba kubakirwa mu mubiri muzima. Niyo mpamvu dukwiye kuvuga ngo bene data cyangwa abacu hari ibyo bakwiye kumenya kugira ngo n'abejo bizabagirire umumaro. Utazagira ngo twinjiye nyirizina mu biganiro bigaruka ku bukungu gusa, tukirengagiza icyo ijambo ry'Imana rivuga cyangwa se ubuhanuzi dusoma mu byanditswe. Ibyo nabyo tubigarukaho kubera ko twabonye ko hari benshi bamaze kubiyoberamo, kugira ngo tugire abo dufasha bafate umurongo muzima cyangwa se bakomeze kugendera mu murongo muzima. Kuri iyi shuro rero ndashimira abantu bose badukurikira aho muherereye, mbasabira umugisha w'Imana kubera uyu mwanya mufata kugira ngo tubane. Wewe wakoze subscribe ndagushimiye cyane, nawe utarayikora uyikande kugira ngo tubane muri ibiganiro byacu. Mu gitondo saa 11 tuzindutse tuba dufite nibature turasengana, ndetse tujya n'ibindi biganiro bitandukanye. Nubwo wenda hari ibyo abantu baba bashaka kureba bakunze, ariko byose ibitugirira umumaro tugomba kubyitaho. Imana iguhe umugisha rero wowe uri kureba iyi video ku Ihumure TV. Muzehe Tito, waramutse? Muraho neza? Gitondo cyiza Kuri twese. Wabyutse neza Cyane rwose. Ngira ngo n'ijwi riba ribigaragaza cyangwa se ribyumvikanisha. Ijwi riba ribyumvikanisha. Urabibonye ko nabyukanye akanyamuneza. Iyo umuntu yamayininze burya kuri payi agomba kugira akanyamuneza. Iyo amaze kumayininga cyane. Okay. Umeze nk'uwakarabye cyangwa wafashe breakfast. Okay, ibyo turaza kubigarukaho. Hanyuma abacu badukurikira rimwe na rimwe bakeneye n'amakuru y'ibigezweho. Nahoze numva inama zitarangira z'abanyepolitike zigaruka cyane ko izi nama zigaruka cyane ku mutekano wa hano mu burasirazuba bwa demokarasi ya Congo, DRC, ndetse bikagaruka cyane mu karere u Rwanda ruherereyemo. Nahoze numva ikiganiro mu gitondo nzindutse ngo cy'umunyamerika mwavugaga uko byagenda kose haratutumba intambara, dushingiyeho nyine n'ibyo abanyepolitike bakunze kugarukaho barimo baravuga cyane. Hanyuma ndavuga nuko biri kose, usibye Imana ihagarara ku bantu, na wundi abanyepolitike batangiye guterana amagambo no kujombana ibikwasi, ikintu cyose bagikora. Urumva kuko Perezida wa Repubulika uwo ari wese mu gihugu ayoboye afite ububasha, yategura intambara. Rero mu gihe yakwicarana n'abo ari kumwe bagafata ingabo zikarasa, kandi iryo sasu nyine iyo rifashe insina iragwa, iyo rifashe umuntu riramuhitana nta kundi.
ndetse ngira ngo n'intwaro nyinshi zigezweho kuri ubu ngubu ni iziganjemo ibyotsi n'ibyuka ku buryo wateye igisasu niyo kitagushwanyaguje uwo mwotsi ukawuhumeka, ntekereza ko ntabwo ubaho. So ibi byose rero ko bigenda bigaruka mu turere cyangwa se uko bigenda bigaruka mu gace duherereyemo, twebwe iwacu kubera ko murabizi tugira umuco wo kuvuga ngo dukwiye gusenga turagize igihugu cyacu Imana natwe ubwacu na bene wacu, ariko hari ijambo rivuga ngo muzumva impuha z'intambara, urabyemera? Muzumva ibishitsi, hazabaho intambara n'impuha zabo, ishanga rizatera irindi shanga, ubwami buzatera ubundi bwami. ishanga ntuzi ko ryamamaye hanze aha mu Rwanda? Okay, ntabwo ari ryo baba bavuga ishyanga, bagira ngo ni rya shanga ry'igihugu. Okay. Ntekereza ko ibyo byose bizabaho kandi tuzabirebesha amaso. Niyo mpamvu izi nkuru zo turaza kuzigarukamo cyane n'abadukurikira. Iyo tuvuze ngo dusenge cyane, nta yindi mpamvu. Umunyepolitike arajya kudiringa, sibyo se? Umunyamasengesho arasenga, umusirikare arafata imbunda. Si ibintu byumvikana? Buri wese n'akazi ke. Rero buri wese muri domene ye ntajajinge undi. Ntabwo umusirikare uyu munsi afite gahunda yo guhangana n'abanyamasengesho bro. Nta nubwo umunyamasengesho afite gahunda yo guhangana n'umusirikare cyangwa n'umunyepolitike. Ahubwo umunyepolitike ajya mu biganiro, byenda bita diplomasi yaryo. Umusirikare agafata imbunda akitegura kurasa. Umunyamasengesho wo kwiye gukora iki rero? Nibyo ngarukaho mbwira abantu mudukurikira, muve mu bintu by'ubujiji, muve mu bintu byo kumva ko ibintu bitabareba nawe birakureba, sibyo? Kandi ibyo bintu ukabikora muri discipline bifite umuco. Apana babandi baza bahahamura abantu ngo turapfuye kubera ko bashingiye ku bihugu ngo jewiti bya bihugu 7 by'ibihangange ku isi bikize cyane, bikize ngo byamaze kutwihaniza. Nimvuga kutwihaniza nuko ndavuze abanyarwanda, nyacime Imana ko ndi umunyarwanda, nabyo numva hari ikindi kiguzi na runaka. So rero ngo batwihanije, urumva benshi rero iyo bashingiye kuri ibyo bintu byose bahita bagira ubuhanuzi, subizi se? Bahita batangira kurota bakerekwa, ariko nyine nta cyabuze kiba kuba, cyane ko tuba twizeye n'uburinzi Imana ikomeje kudushiraho igatwikira igihugu cyacu, kandi natwe abanyepolitike bacu ntago baryamye, ibyo bafite aho babirebera n'imboni babireberamo. Hanyuma twebwe tugategereza iki? Tugategereza igikurikira. Ariko noneho twebwe dukwiye gusenga. Kamanzi rero uyu munsi nuko nabanje gusa nugaruka gato kuri ibi ngibi by'umutekano, kuko nibi by'ubukungu tuje kubwira abantu ntago byakunda umutekano udahari. So rero niba hari ikimana dutegurira izakitugezaho nta kabuza, kandi niba hari n'abagomba gutaha muri twe, sibyo? Nta kabuza, kuko na Yesu ubwazaza bamwe barapfuye abandi bakiriho, abantu bari bakoze mariage iryo joro bari gutera inda nibibe, abandi bari kubona agafaranga bari bohererezwe ntikaze. Ibyo siko bigenda, ibyo ni bisanzwe. Kamanzi rero nifuza kukwakira ngo duhe update, tumenye uyu munsi bihagaze gute. Ko bigaragara ko imibare ejo yazamutse cyane ku bantu bakomeje kumayininga n'abantu bamaze kubona KYC. Byabaye kimwe mu bigaragaza ko byanze bikunze hashobora kuba hari uburyo open network, kuko ngiye iyo mvuze open mainnet hari ubwo mvuze akantu gato, ariko nimvuga open network ndamvuze ikintu kinini. So nkavuga ntiwasanga benshi bayiteze. Ntabwo rero inkuru zo gutinda, munyemere nakire Kamanzi aduhe update. Murakoze cyane. Reka wenda mpere kuri iyo y'imibare mwarimo komojeho. Imibare turimo kugenderaho cyangwa se igaragazwa, uyu munsi turi ku itariki 3. Hari wenda nk'imibare y'ejo. Imibare y'ejo niyo iba yasohotse igaragaza ya ntego y'abapayiniyazi bakenewe kugira ngo open network ibe, cyangwa se pre-launch. Bari bakeneye nibura miliyoni 15 zakoze KYC, z'abakoze KYC.
na miliyoni 10 z'abakoze migration. Mu mibare rero twari dufite nuko mu kwezi gushize kwa 12 byari miliyoni 8, ariko bakizera yuko miliyoni 8 ariko abakoze KYC bigira miliyoni 18. Miliyoni 8 z'abakoze migration na miliyoni 18 z'abakoze KYC. Ntabwo abakoze KYC bose babona migration. Yego. Noneho ariko bagomba kuzayibona. Cyane. Intego ya kwa team ari uko nibura bagira miliyoni 15 z'abakoze KYC zararenze, bakagira na miliyoni nibura 10, ntabwo ari nibura miliyoni 10 z'abakoze z'abagize babonye migration. Ibyo bikabafasha kuba bakora ya pre-launch. Noneho kuri akwezi kwa 12 baduha imibare ko abagize migration ari miliyoni 8, kandi byanga bikunda hakenewe 10. Noneho batanga ikigereranyo cy'uko batanga impamvu ibyo batahita bakora za pre-launch cyangwa se open network. Mu gutanga impamvu ariko bagaragaza igihe ntakuka izabera. Noneho icyo gihe ntakuka bagishyize mu mezi 3 ya mbere ya 2025, bita Q1 2025 cyangwa se quarter 1 na mezi 3 ya mbere nyine ya 2025 ya mbere. Ayo mezi ya mbere rero kuva mu kwezi kwa mbere kugeza mu kwezi kwa gatatu. Uyu munsi tugeze mu kwezi kwa kabiri. Bakaba bashyizemo akantu kavuga ngo barizera ko hagati y'ukwezi kwa mbere no kwa kabiri, iyo uvuze hagati y'ukwezi kwa mbere no kwa kabiri saho bihuriramo hagati, kuko ntihabaho, ahubwo buri kwezi kuri ukwako ntiguhura n'ukundi, buri kwezi kuba ukwako. Rero kuvuga ngo hagati mu kwezi kwa mbere bishobora kuba mu kwa mbere cyangwa mu kwa kabiri. None tugeze mu kwa kabiri, bavuga ko umuvuduko uko twabikoraga ari abakora KYC, ari abakora migration, ababona migration, hagendewe ku muvuduko twagenderagaho, ko byajya kurangirana no kwa kabiri cyangwa se nko mu kwa kabiri iyo mibare yabo yuzuye. Wenda ntago nshaka gutera abantu urujijo, ariko burya nyirakarumye no uyifashe inkota. Nyiri inkota no uyifashe akarumye. Burya umuntu ufashe ikirindi cy'inkota ukaza ugafata mu mujyi ugashaka gushikuza, intoki zishobora gusigara, urabyumva. Cyangwa se ngo ukuruta agukubita yicaye. Aba bantu niba ari bo bafite imibare, ariko nanone bikaba ari systeme, biroroshye, systeme nibo bayikontorora bitewe nuko bashaka kugera ku ntego yabo. Birashoboka yuko baduha imibare itariyo, cyangwa se bakagira iyo baniga hakagenda mikeya, kugira ngo systeme kuko nibo bayemerera kwitambuka nyine, hakagenda imibare mike kugira ngo bisatire igihe bateganije. Sinshaka kubavugira no gufasha abivumbura bakavuga nabi bakavuga nabi. Icyo tureba ni iyi mibare baduha. Iyi mibare baduha rimwe na rimwe hari ubona idatirimuka. Rero kwibaza impamvu. Mu busesenguzi rero hari igihe abantu ntibizabatungure umuntu kubona yakoze KYC bakayivivura, ariko mu yindi minsi ukajya kubona ukabona bayanze bamusubije irudubi. Uyu muntu ahita ava mu mubare w'abapasinze KYC. Kandi bibaho pe, bibaho. Ikindi tukaba twiteze tukabona imibare myinshi y'abantu bakoze KYC, ariko tukabona imibare mike y'abantu bagize migration. Mbonereho kubwira abantu yuko migration itagikurikiza iminsi 14, kubera ko harabo iminsi 14 yarenze n'umwaka urarenga n'amezi n'ibyumweru. Noneho hari n'ababona migration nyuma y'icyumweru kitanarigezeye iminsi 3 5. Noneho hari n'uwo duherutse kubona wa musaza nahamagaraga yabonye migration bukeye bwaho yakoze KYC. Urumva rero ntibagikurikiza iyo minsi. Liveness niyo KYC. Oya, ahubwo liveness ikorwa muri KYC.
KYC liveness kimwe mu gikorwa ukora muri KYC, ariko liveness bashobora kuyikugarurira bitewe n'ibyo utakoze. Amafoto adakeye, selfie, ayo mafoto ya mu mashusho igihe cyose adakeye isaha n'isaba bashobora kukugarurira, kugusubirishamo gukongera gufotora, kwifotora kugira ngo bamenye neza koko ayo mashusho bayahuze nawe bwite, no kumenya ko ari umuntu w'ukuri cyangwa se atari amarobo, kuko ibintu bitagaragara neza haba harimo kujijisha abantu banakimenya iki kintu. Noneho rero iyi mibare turabona ko imibare igeze muri miliyoni 9,800,000, urumva birimo birasatira miliyoni 10 igeze muri miliyoni 9. Urumva iyi mibare rero iyo uyibonye none bakakwereka abamaze gukora migration, iyi mibare iyo uyibonye hari aho bagenda bakwereka miliyoni 5, hageze miliyoni 5 ukibaza impamvu zitari mu gutirimuka, ukavuga uti no comment. Izi miliyoni 5 baduha hano, ikibazo ni izari ryari. Hano ndabona miliyoni 5 ku makuru y'ejo, migrated pie miliyoni 5. Izi miliyoni 5 ni za payi. Hari uwambwiye ngo naba pioneers, ni za payi ziba zimutse. Naho aba pioneers bo ni miliyoni 9. Urumva urugero konti zakoze ni miliyoni 9 zigezemo miliyoni 9,881,389, mu gihe aba pioneers ari miliyoni 9,860. Urumva hari ikintu kigabanyutseho, hari aba bagabanyutseho, ntago abapasinze bose ariko baba bagezeho, aba bagezweho hari aba bamanutsemo bavuyemo. Ibi rero bikomeza kudindiza. Ibi biraturuka kuki? Biraturuka kuri bya bindi tutuzuza muri Pi network. Iyo bituzuye isaha n'isaha uko igenzura rigenda rikorwa, harabo ba rejecting, harabo basubiza inyuma. Abakoze KYC nibe abamaze gukora KYC ni benshi, ariko siko migration imaze kuba. Ugasanga aricyo bita further examinations. Iyo baje kugenzura biruseho byisumbuyeho bakoresheje wenda ya marobo yabo cyangwa se bakoresheje artificial intelligence. Buri artificial intelligence yaro tugati uriya ni nk'umusekirite. Iyo rero bayikoresheje kubyo abantu bemeje ikabivuguruza, nibwo ujya kubona ukabona imibare yasubiye hasi. Ariko ikigereranyo kiri hano hagati ya miliyoni 10 na miliyoni 9 n'ibihumbi 100, harabura ibihumbi 100 na ibihumbi 100 ni akantu gashobora no kuzurana mu gitondo. Hano rero icyano yitwa ihumure, turagira ngo dutange ihumure. Nanze kwinjira muri imibare cyane, sindi umunyamibare, ariko nanze kwinjiramo cyane kugira ngo ntaza wenda kugiraho ntana. Ariko iyi mibare mu by'ukuri ni imibare igaragaza igipimo gitoya kirimo kubura kugira ngo miliyoni 10 zuzure. Uko nabinenga kose ibi nibyuzura, ahari barabiniga, ntago babura kubiniga. Sinje kubashinja, ariko sinibabura kubiniga. Impamvu babiniga, dore uburyo babinigamo: basubiza inyuma icyo babona cyose kidatunganye, kuko nta mpamvu arabo kubiniga ntibajya bagenda bongeza igihe. Turaza kukigarukaho wenda ariho tuza kugana ku musozo. Uburyo babinigamo ni uburyo navuga buri professional, buri technique. Bajonjora buri kana kariko kose babona kadatunganye, bakagasubiza inyuma kugira ngo nyirako agatunganye. Iyo rero babikoze gutyo, mu by'ukuri wowe ubona ko bakudindije, ubona ko bakuruhije, ariko icyo bakeneye konti itunganye. Igihe iyo konti itaratungana, isaha n'isaha nawe ubwawe bagusubiza inyuma. Hari abantu baha migration, ariko ejo cyangwa ejo bundi ukabona babasubirishijemo liveness. Mu by'ukuri nubwo baguhaye migration ariko bakagumya kuguha liveness, urumva baracyarimo gukosora. Iyo rero bataraguha migration
bakagusubiza inyuma. Uyu muntu agira ikikangwa akumva ko asigaye, akumva ko bamuheje, akumva ko bamugize gute, ariko nubwo buryo ngiye mvuga babinigamo, babisubirisha inyuma, babiniganiga igihe icyo ari cyo cyose, basubiza inyuma icyo babona kidatunganye bagira ngo ugitunganye. Kandi ni wowe wo kwigenzura ukareba niki kidatunganye. Ese muri iyi mibare ndimo? Iyo ubona utarimo, ugomba kugenzura, ugakurikirana amakuru, ukareba niki gituma utarimo. Urugero nk'umuntu uri muri tentative, nk'ubu nkanjye maze amezi ngira ngo agiye kuba 5 ndi muri tentative, ariko abantu bajya babibona nta kibazo ngiye mbigiraho, ahubwo ngiye nabifashemo nk'amahirwe. Uti gute? Tentative ni iki? Tentative approval ni uburyo bwo kuba wicaye ku gatebe nk'umusimbura, mbega bawicaye ku gatebe k'abasimbura, turajya mu kibuga gukina. Ubwo uri mu kibuga kina, ndamugereranya n'uwabonye migration, wabyumvise aho ngaho. Igihe rero ukiri kuri ako gatebe utarimuka, ubu ufashe iry'iburyo, niba ari ijisho, niba ari ibere, niba ari ukuguru, ari ivi, ntumbaze iryo waba ufashe ryose ripfa kuba ari iry'iburyo. Twese zimutse zikajya ku yandi account tukazibura, ubwo natwe turi muri tentative. Abo zagiye, reka maze ndaje, ubwo icyo ni ikibazo kindi mbaze soza aka kantu. Iyi mibare abantu benshi, iki kibazo nakibajwe n'umuntu ejo, atari ko iyi mibare muhora muduha, njye ntabwo njya nyitanga kuko njye ntabwo nyitayeho. Icyo nitayeho ni ugukurikirana ko nujuje ibisabwa, nta kindi, no gukora icyo ngomba gukora. Ubwo ni ukumayininga, gukurikirana amakuru no kugenzura ko ntacyo nta rindi kosa ryajemo, ko ibyo byose ugomba guhora ubigenzura. Njye niko kazi kanjye ka buri munsi, hanyuma no gufasha abafite ibidatunganye. Noneho rero arambaza ngo iyi mibare muhora muduha kuki tubona idatirimuka? Ibi mbizaniye ko umuntu wambajije icyo kibazo ejo, nibyo nari ndiho mvuga. Rero zimwe mu mpamvu zibitera nuko hari biba byasubijwe inyuma bitewe nuko babonye ko hari ibidatunganye. Umuntu yapasinze KYC, yagiye mu mibare y'abakoze KYC, umibare igeze he ku bakoze KYC iragaragara, ariko uko bayikoze siko migration, imibare ya migration siko ibigaragaza. Zimwe mu mpamvu zibitera nuko hari ibyasubijwe inyuma kubera ko hari ibituzuye. Nibyo koko KYC wayitunganyije, ariko basanze muri mainnet checklist step 2 nturayikora, step 3 nturakora confirmation, 6 nturayuzuza. Icyo gihe phone number verification, Facebook verification, n'ibindi hari ibyo utaruzuza. Ibyo byose utari wuzuza, email verification, bigukubita mu gatebo kabadashobora gukorerwa migration, kubera ko migration iza ari uko steps zose uko ari 9 wazujuje. Iyo utazujuje cyangwa ufite utundi tuntu nengwamo muri KYC, bakagukubita ku gatebe ka migration ka tentative approval, ari naho warugeze. Icyo gihe payi zawe ntizimuka. Mu mibare y'abakoze KYC ni myinshi, ariko migration ni mikeya. Icyo gihe ugasanga n'uwari warakoze KYC ugasanga arahungabanye kubera ko yumvaga ko agomba kwimurirwa payi nta yandi mananiza. Ejo hari uwambajije ngo njyewe nijije abantu 15 ngo bose babonye KYC, none njyewe sindabona, ngo nimwandikire musabire KYC. Ndavuga KYC nta muntu yisaba cyokora hari uburyo bumwe bwo gusaba KYC, mbyite nkuko babyita, uhora ukomanga ku rugi. Muri biri haranditse ngo umupfakazi yahora gatitiriza ageze atasiki ati kuko ndembeje ndaje muhe ibyo agira gute akeneye. Yumva ikibazo cye, tugomba gutitiriza hariya. Buri gihe ugiye muri Pi browser, kandi Pi browser tuyinyuramo tunyuze muri Pi network, ukajya gukanda kuri KYC ugasanga ntibarayiguha, hari igisubizo baguha. Kiriya gisubizo uba wakomanze yo, baba wagezeyo, baba bakubwiye buretse akenshi ubugaragaza yuko ukeneye KYC. Systeme y'ibi bibona uriya muntu ari active, uri active hondayo. Ubwo nibwo buryo bumwe bwo kugaragaza yuko ukeneye iki KYC. Niyo account ubwayo birimo yigaragaza, indicator ibigaragaza yuko ubwo buryo. Naho ubundi nta uvuga ni mu KYC ngo bayimuhe kuko yayisabye, ariko iyo account uko umaze kumayininga bikore ibigaragara ko iri active. System biyibona, nubwo umayininga bakabibona, ariko babona ubwo, ariko icyo gihe ntabwo bazagutoranya kuko wabigaragaje. KYC ni tombora,
bakurikije umubare w'abari muri ibyo bihugu bamayininga n'umubare wa KYC bashaka gutanga uwo munsi. Rero iyo wagiye muri tombora ntabwo uba uri butombore, kuko hari butombore hakurikijwe imibare bari bufate mu bari muri ibyo bihugu. Niba uyu munsi bafasha abantu 100 mu Rwanda kandi wenda u Rwanda ruri butomborwemo 20% yabo bafashe, bitewe n'imibare y'abari muri ibyo bihugu turarutana. N'uburi bugwe muri 20% urumva uri bugwe mu nyine banacyumva iki ngiki tunakiveho kuri tentative approval. Noneho tentative approval iterwa n'ibi bintu. Icyambere iterwa n'ikosa wigeze gukora ukaba utararikosora, ukaba warashyize ku rutonde rw'abakekwa ko bafite ayo makosa, bakakurindiriza kugira ngo banze urikosore. Ntabwo ari ugupfa kukwinjizamo hariya, kubanza kugukuraho iperereza barebe iryo kosa ni ikosa rimeze rite, se rirakosorwa, rirahanirwa burundu, cyangwa igihe rero utarasuzumwa byimbitse cyangwa se byisumbuyeho, icara ku gatebe ka tentative. Ikindi gishobora gutera tentative approval ni ukuba hari ibyo wowe wanditse usaba gukora cyangwa gukorerwa. Icyo gihe bagushyira kuri ka gatebe kugira ngo babanze wihweze ubusabe bwawe mu gihe utarasubizwa. Ariko hari message baguha iyo wanditse, hari message baguha ikubwira yuko ibyo usabye ibyo niba wabinyujije mu nzira y'ukuri kuzabisubizwa mu buryo bunubu, ariko mu gihe iki n'iki, hanyuma utegereze. Abantu rero banditse cyangwa bagize ibyo basaba bagomba gutegereza nicyo gisubizo cy'ukuri. Cyokora ugomba guhora ucunga ukareba ko hari icyo bagusubije, ubwo ugomba no kumenya aho bagusubiriza biterwa n'icyo wanditse usaba cyangwa se wishyuza. Ikindi gishobora gutera tentative approval ni system ubwayo. System irimo irubakwa, ikeneye kwagurwa, cyo bita scalability yayo, scale, ubuso bwayo bwo kubasha kwakira abantu benshi. Hari n'ibindi bagishyiramo ibikorwa remezo bishobora gufasha iyo systeme kugira ngo yakire ibyo bintu. Urugero nk'inyubako ya etage, ntabwo ari ugupfa kuyitereka hariya ngo ni etage gusa. Hasi hayo urumva basement yayo igomba kuba ikomeye ku buryo ishobora kwakira uburemere bw'ibizamuka kuri etage n'ibizayijyamo. Hari uburemere ubwayo bw'ibiyiriho, hari n'uburemere bw'ibizayijyamo. Ibyo byose birapimwa bakabona yuko izabyihanganira inzu ikaba yakwemera bayemerera gukoreshwa. Na systeme rero nikirimo kubakwa. Igihe rero bakirimo kubaka ariko hari ibikorerwamo, ni nkuko abantu bajya bubaka noneho barangije abantu bakajyamo, ariko bagakomeza kubaka. Ubwo bagomba kubaka bigengesereye, bitonze kugira ngo badahungabanya abari mu gukoreramo hasi. Inyungu nizihagarare z'ibigorwa bigomba kuhakorerwa, ariko no kubaka bigakomeza. Ese barubaka bajya kuzimu, ese barubaka bajya hejuru, ibyo byose urumva ko bigomba gukorana ubwitonzi. Igihe rero birimo gukorwa, hari aho ugera ku gikorwa gishaka kujya aho ngaho bageze cyangwa se ushaka kujya, noneho kubera yuko bataragisoza, ugasanga abantu binjiye mu icyumba cyo gukora cyangwa mu nzu, kandi iyo nzu barimo gusigamwa amarangi, kandi hari ibintu bigomba gusigwa amarangi bikangirika. Baragusiga amarangi birinda kugira ibyo banduza. Nk'umuntu ushaka gusiga amarangi kandi yarashyizemo ibirahuri, agomba gukingira cya kirahuri. Ubwo rero niba ukingira cya kirahuri ngo tutacyandurisha ya marangi, kuko nujya kuyakora hari igihe bishobora gusaba izindi mbaraga, ari ubushobozi cyangwa se izindi mbaraga, kikaba cyanangirika. Igihe gipfutse mu rwego rwo kurinda ya marangi ngo nayajyeho, bakirinda, icyo gihe hari utagira uburebere muri cya kirahuri, n'ukeneye ubwiza bw'ikirahuri ntari bukibone. Urumva rero ko nyiri ukubaka agomba gukora ibishoboka byose, kandi n'abari mu nzu bakayibamo bagakomeza ibikorwa byabo. Ariko hagati aho hari utari bwishime cyangwa se utari bubikore nk'uko bikwiriye, yaba ari ukubangamirwa mu buryo bw'intekerezo, ugasanga none bashyizemo icyo bita pause, bakapozinga. Icyo gihe rero nibo babyishyiriyemo, niba ari bo babyishyiriyemo ku bw'izo mpamvu, ihangane, nabwo bakubwira impamvu. Tentative yose bifite ikiherekeje. Ariko ijambo rusange nabonye bakoresha ni further examinations. Iyo further examination ubucukumbuzi bwisumbuye ni imvugo iri politike, ni muri diplomasi yabo, tugomba kuyakira nka za mvugo zacu z'abanyapolitike
bavuga ngo turimo kubiganira cyangwa se tubirimo. Ijambo tubirimo hari ikintu kiba kibiherekeje gikomeye cyane. Cyangwa ngo tujya mu biganiro, bakajya mu biganiro ariko ku kiwanja hariya kuri tere abakora akantu nabo bari mu kuga. Rero reka hariya bakora ibyo, natwe twikorera ibyacu twuzuza ibisabwa. Akanyuma rero gashobora gutera tentative approval, wenda n'abandi baza kubona izindi mpamvu, ni systeme nyirizina. Systeme ijya gutya nayo igaterwa ikivanga. Muri kwa kwivanga ni nk'uko umuntu yubakaga akanyerera ku giko, iyo anyereye akamanuka ashobora gukonkobokana n'ibiri aho ngaho ku ruhande cyangwa hasi byose, cyangwa nawe ukaba yabigiramo impanuka. Na systeme rero nayo igira impanuka, hari igihe kuko ari ikoranabuhanga nyine rikihangwa rikigira gute ugasanga ririvanze mu kwa kwivanga, ugasanga bitugizeho ingaruka. Muri kwa kudugiraho ingaruka ni mugeranyije wa muntu wanuka ku rwego akakugwira wowe utari uri muri gahunda utanabiteguye, cyangwa bamwe ukamucika ukaba. Ejo bundi hariya urabona ku biro by'umujyi wa Kigali ya nyubako ndende barimo kubaka, ku ruhande rwo hepfo rureba kuri Beka, twari duhari ya expo yari hari ubushize, duhagaze noneho njya gukorera umuntu liveness ku ihema ryiza ry'umweru, no tuyikora naho batambitse umugozi turarangara ntitwabyitaho, kumbe ni ukubuza abantu kujyayo. Ni iki cyamanutse ni casque, ni casque izimwe bambara mu mutwe, yaramucitse umwubatsi hejuru neza hamwe hahera ni nko muri metero nka 50 niba ntibeshye, batari nka 50 ire etaje kwirora hejuru ku mwisho niho yarari. Casque yaramucitse iramanuka, imanutse iraza bavuza induru, usiko umuntu avugiriza induru hejuru ntumwumve, avugije induru twe turaramye tubona ikintu kiri barangura, twirukanse cyaraje kigwa neza iruhande rwaho twari turi. Barangije baratwirukana bati ntimuzongera kugaruka hano, ntabwo nongeye gusubira aho hantu. Ndoye ndavuga ntari kose, kumbe bari bashyizeho n'imigozi ntabibonye ntabyitayeho. Rero iyo haza kuba ari umuntu umanutse, urumva icyo kintu, urumva ko icyo kintu cyaraje kigwa hirya yacu ariko cyashobora kwikubita ku giti kigataruka kikaza kikatugwaho. Urumva ko rero bari bashyizeho imigozi yo kugira ngo abantu batajyayo, twe turavogera, birano kuvogera. Urumva rero natwe impanuka ishobora kuba hano muri systeme ikakugiraho ingaruka atari uko wabihisemo kandi n'abatari ko babigambiriye. Nka kumwe tubyuka ngo internet zanze. Rero tentative approval bayumve yuko izo mpamvu zishobora kuyitera, ahubwo wowe icyo ugomba kurwana nacyo ni iki ngiki. Reba ko idaterwa n'ikosa wigeze gukora, urwane no gukiranuka na kwa team ubandikira yaba wari ubusabe yaba ari ukubamenyesha ibyakubayeho kugira ngo badakomeza kugushyira muri tentative approval. Usabe no kugira icyo ubikoraho niba ubisobanukiwe, utabisobanukiwe azageza tumufashe, nicyo tubereye hano kugira ngo tubafashe. Ngira ngo nari nsubije cya tentative approval, hanyuma no muri comment n'abandi bashobora kongeraho izindi mpamvu. Burya impamvu ni nyinshi kuko ntabwo dusesengura ibintu kimwe. Twiteze iki iyi mibare bigaragara ko iri kuzamuka, bikonfirma abantu ko wenda iyo open network yaba koko iri confirmed? Ubivuze neza ko ari open network. Buriya abantu benshi baravuga ngo ni open mainnet. Open mainnet ni muri systeme y'ubwayo ni muri mainnet, ariko iyo bavuze twebwe abapenyazi turi muri mainnet ya Pi network. Ariko iyo haje open network haba haje muna external connectivities, icyo bita muri Pi external connectivities. Hazaba ari ugufungurira amarembo. Open mainnet ni ya mikorane ya systeme bya bikorwa remezo byose bikwiriye muri Pi bya Pi nyirizina. Ariko iyo haje ibyo hanze nka za companies twabonye igihe cy'imbabazi, grace period, igihe cy'imbabazi cyatangiye ku itariki ya mbere z'ukwa karindwi igomba kugeza kumara amezi 6, ubwo yari kuri 31 z'ukwa 12, ariko ikaba yari gabanijwemo ibice bibiri. Igice cya mbere cyagomba kurangira no kwa 9, baza kubona yuko bitakunda, babyongeza mu kwa 11, biranga bashyira mu kwa 12, birangira bakomeje babishyira mu kwa mbere, none biri mu 28 z'ukwa 2. Ibi byose rero babikoreye iki? Babikoreye kugira ngo ya mibare wari ukomojeho yuzure intego, bihuze n'intego yabo bashaka yuko iyo open network yaba ari uko habonetse nibura miliyoni 10 zakoze migration. Kandi iyi mibare iratwereka yuko ni ibintu bidashobora gutwara n'icyumweru kimwe bikomeje uwo muvuduko, ahubwo ibyiza kuri bo nuko byanarenga. Nukuvuga ngo systeme ya Pi uko ikoze
ni uko intego bateganije iyo itagezweho ntabwo icyo gikorwa gikorwa. Ibyiza ni uko byarenga kuruta ko byajya munsi. Kuko bavuga ko byagira ingaruka kuri sisiteme mu mikorere yayo bakurikije ibyo basetinze. Ni sisiteme iri programming. Iyo rero bitageze byarengaho kugira ngo bijye munsi. Ni nko gufata amazi mu ijerekani ukayajyana atuzuye, ubwo ugenda nawe usibye y'ubwawe gucubangana nawe ubwawe ugenda uhubangana. Ni uko nguko twabigereranyije. Noneho rero icyo bivuze ni iki? Hari ibintu bitatu bagaragaje muri iryo tangazo, tuganangira ngo wenda no ku musozo nunyemerera. Hari ibintu bitatu bagaragaje by'impamvu yo kwigizayo iki kintu. Bagaragaje yuko kuba bigijeyo iki gihe cy'imbabazi cyo kuri 28 kugeza kuri 28 z'ukwa kabiri 2025 bidashobora guhungabanya, bidashobora kugira icyo bihindura kuri open network. Nubwo babyigijeyo bavuze ko ntibyabuza open network kuba isaha iyo ari yo yose. Icyo ngicyo abantu banze bagishyireho impungenge. Icyo gihe cy'imbabazi kibereyeho iki rero? Mbere na mbere baravuga yuko kukigizayo bigambiriye gufasha systeme gukomeza kwagurwa ngo yakire benshi bashoboka cyangwa ikore byinshi bishoboka mu myiteguro ku nyungu z'imyiteguro ya open network. Ahubwo ni mucamake. Ikindi bagaragaje ni ukugira ngo ya ntego yabo ya inclusivity, kugira benshi bagera kuri iyo ntego nabo ya migration be kuzacikanwa nk'uko twabyifuje, yaba ari mu nyandiko twandikira kwa team n'ibindi. Ibi rero byo gutunganya systeme ndetse no kugira ngo benshi badahusha cyangwa se bagere kuri iyo ntego nabo ubwabo. Iki ni ikintu cy'ingenzi cyane kuri Pi network, kwigizayo open network, gukomeza kuyigizayo. Grace period rero ikaba ifite inyungu z'imbera byombi. Ifite inyungu system kuko biyifasha gukomeza kwagurwa no gutunganywa, ikaba yakwakira byinshi kandi neza. Ariko bikagirira inyungu umupoyoneya udakeneye gusigara nawe agakubita akarya kuri uwo musogongero wa open network ya Pi. Bibaye byiza byaba kuri twese. Ariko kuko bitakunze nibura benshi bibonemo, na cyane cyane babandi bigaragara yuko bujuje ibisabwa ariko bagifite twabirantega bakiri muri iyo tentative, kubisuzuma biracyagoranye, barakitaye ku bindi n'ibindi. Izo nyungu ebyiri z'ingenzi nizo zatumye open network yigizwayo. Ibyo bikaba bigaragaza umutima navuga ngo muzima wa open network idashaka kugira uwiheza mu kugera kuri iyo ntego. Ariko benshi bakaba bakomeje kwiheza mu gihe badatunganya ibisabwa. Twe kugira uwo tubishinje impamvu twabonye ko zitandukanye, ahubwo wibona ku mpamvu imwe muri izo arayikosora ati itamuturukaho ni ukwihangana, ukuruta gukubita yicaye. Tuza bakukubite bicaye abari kubyita wenda, ariko hari icyo barimo gutunganya kandi kizima. Ibyo rero nibirangira hazabaho ikintu bita mass migration. Hazaba mass KYC. Mass KYC ni kwa kundi baturundanyije ukajya kubona ukabona badukubise liveness twese. Ko liveness burigire mu gice cya KYC. Icyo bita mass KYC. Noneho bikaba byatuma habaho na mass migration. Ntibizabatungure benshi bakubiswe liveness nyinshi igihe cyegereje. Nimubona ibyo bibaye ngo muzarame muri hejuru mumenye ko gucungurwa kwanyu kuri bugufi. Rero ndababurira umunsi muzabona liveness umusubirizo. Hari umunsi badukubise za KYC. Induru ziravuga. Bamaye KYC. Ngo itorero ngo rijya kuzamuka ngo rizabazanye, ngo abantu bazabazanye. Abasigaye baza ngo ngo nakana kayagiye. Ko bizagenda. Ndavuga muri Bibiliya. Abahanura ngo itorero ryagiye. Ngo bazashiduka itorero ryagiye bavuga ngo nakana kayagiye. Umuntu ukajya kumva ngo nakana kabamuhaye KYC, ngo nanjye bayimaye. Rero hano bizatungurana, muzajya kumva mwumva amajwi menshi ya liveness nyinshi, cyangwa se
migration nyinshi tujya kumva twumva ngo migration arigeze icicikana ukagira ngo ni imirya y'inanga iri mu gucuranga. Rero nibahumure ariko nkundira izina ihumure sinzi impamvu nabonye ihumure ndavuga nti ihumure zarigeraho ntera iyo mvuze ijambo ihumure mba numva nabwira abapayiniyazi bose uko bakabaye bagakoraho subscribe ariko bakanayikurikira subscribinga gusa. Abantu nyine barakunda bitandukanye, hari uwakunda ikiganiro gusa ariko cano ntayikunde, ariko uwayikunda ndamwizeza ko tutazamubera ikigwari, tuzamubera abizerwa kandi bafite iby'umumaro. Reka rero mbashimire mwese abakurikiye iki kiganiro, naho mu kanya nabwo turagaruka mu kiganiro kindi cyangwa amakuru. Hanyuma ushimire Muzehe Tito wakoze cyane. Makoze dushimire n'abadukurikira, nanjye mbashimire nkuko waruvuze nyine bakore subscribe, ni byiza kudushigikira kandi izo payi niziboneka wanyemereye 10 niyo hari n'undi unyemerera nimwe nawe ayime nta kibazo. Urya ngo bagabanye ahora agabana, wagabanya umpaye kamwe ntacyo byagutwara kamwe iyo yampa yose nge ntabwo nsabye uguha nigeze nguvuze jewe oya uzampa 10 n'undi warazemeye, ahubwo abadukurikiye arumva yampa zingahe. Ako wamugani buriya nta kuntu abantu bakwiye gutanga impano nk'ikiganiro bishimiye cyangwa cano bishimiye nk'ikiganiro bagikunze. Buryo wishimiye umuntu umwana asangira uramubwira uti buryo twaganiriye tuba twanasangiye, ukamubwira uti nguhaye inka. Inka yacu rero ubu ngubu iba kuri banki, iba kuri konte, iba hehe. Ubu rero iri muri payi, inka z'abapayiniyazi ziri muri payi. Ngiye ko natanze 10 ihumure emi ukayishigikira ikuzo emi umuhaye payi zingahe. Washigikiye ihumure ukagira payi ugenera ihumure, nkaguha wallet ukashirira azaze hano rwose dore space ngiyi. Wabonye 10 zanjye umunsi nagize migration. Sinzi nundi wampaye 5 hano nerukara rwabishingwe bavuga ati wasuzuguye abazungu ati ntago mbyigwaragoraho, nanjye ntago mbyicuza simbyigwaragoraho. 10 ndabisubiramo. Hari nundi waje hano atanga zingahera 5 wose uzaze hano nawe uratanga zingahe ihumure nawe uze ibiganiro tubagezaho murabagororera iki? Yes, ikuzo nguyu hano ariko murabagororera iki? Ariko twoyayo urakoze cyane Kamazi, bari kumugisha wakoze nawe utaha. Murakoze. Aha twicaye rero tukaba twicaye kuri Golden Gala, ni ahantu ha fresh, ni ahantu heza cyane, ni ahantu bafite ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Bafite salle nziza y'ubukwe, bafite garden ya fresh, bafite sauna massage, bafite bar resto, bafite piscine, ibikinisho by'abana, ndetse na gym ushobora gukoramo umubiri ibintu bikagenda bimera fresh sana, umubiri wawe ukamera neza cyane. Bahere hano Kicukiro ku Muyange aho zitwa Tekira. Uhageze neza ushobora guhamagara nimero 0788 58 99 39. Iyo nyubako yiza kuba umuntu nta kabuza ari kugusaba kuyisiga amarangi ya Beta Paints kuko ari yongerera agaciro nayo ikaguhesha ishema mu bandi. Ngaho rero yibere mu Kimbo, umurimbo wayo ubushinge Beta Paints, uruganda nyarwanda dukesha amarangi yuje ubuziranenge aryoshya aho dutuye naho dukorera. Hari ay'amazi n'ay'amavuta nka Silk Vinyl, Weatherguard, Fast Dry, Epoxy, Wallmaster n'andi adakangwa n'imihindagurikire y'ikirere. Dufite nasigwa ku byuma no ku modoka. Niba hari n'ubundi bwoko bw'irangi wabengutswa ahandi, duhe komande. Ikoranabuhanga ryacu ritunganya mu kanya nk'ako mu Rwanda kandi twihariye gukora amastike nziza z'ibyuma n'iz'ibirahuri. Produits za Beta Paints murazisanga mu gihugu hose, naho kurangura ni Remera ya ruguru ya gare ku Muhima hateganye na Hotel Kapi mu Gakiriro ka Gisozi hafi y'Umukindo House. Hari kandi ni Rubavu hafi y'urusengero rw'Abadive, i Musanze ni Rusizi. Ariko n'uwaba ari ahandi mu gihugu hose ashaka kurangura produits za Beta Paints tuzimugezaho kandi tukamutwaza ku buntu. Ku bindi bisobanuro iyambaza telefone n'urubuga rwacu ubona kuri screen yawe. Beta Paints, best quality, best price, good services.